EJ Kurisha Ireha Kurugo. EJ Kurisha Ireha about 20 years. It's been 20 years. Uvuga ngo umaze hafi imyaka 20 muri Canada. Wavuye mu Rwanda mwavuga ikinyarwanda nibura icyo gihe? Meshi turavuga meshi. We mbere icyo gihe muri wavuga ikinyarwanda? Meshi. Donc muri bangaye muri famille ni turi kane muri bane dafite umusiki sisters 8. Wino hano icara warebye amakuru. Polisi y'u Rwanda yafashe insore n'inkumi 17 10 nizo mu Kagarama zafashe urugo rw'abandi rugahindura akabari, zasinze zaborewe. Niko ibyo ntacyo bikwigisha, kwijyanire usekera mwisi ngo washinyitse, wakwicecekera ngo urasuzugura, uvugira mwisi ngo washakuje, wabireka nabyo ngo ugira umujinya, ubyibuhira mwisi ngo ingurube irahise, wakwinanukira ngo kanduye sida, wasiwe burya uri nta munoza. Injira. Mwaramutse. Nitwa Jose. Tugufasha iki Jose? Narinje kwaka akazi. Woherejwe nande? Nabonye post yanyu itanga akazi rero narinje mu kizamini. Oh, sorry, kamfate telefone. Oh oui. Mbese uteze. Turabakumbuye. Lockdown yari imeze ite? Shandi mu kazi ndaza kukuvugisha mu kanya. Nakazi gahari Jose. Igendere. Subundi ibyo mama mwabivanye. Sawa murakoze. Mwaramutse. Amara neza agapfukamunwa kawe wigira inyuma. Tubafashe iki? Nanje gusura umurwayi. Arwaye? Ntabwo mbizi. Ese wasura abantu utazi iyo barwaye? Wewe witwa nde? Nitwa Liliane. Sheri, YouTube yanjye yagize ikibazo ngirire. Banza ari update. Ewe. Charari atubafashe. Liliane, amasaha yo gusura yarangiye. Mitahe muzagarukesha. Ikindi kora abo bana aho ngaho hano si muri maternity. Mucashike mwumve neza, no sinshaka abanesha umutwe, ndashaka gukora akazi kagereza. Ugera hano uzikikuzanye muri papuro bye byuzuye kaye biri ku murongo. Abantu bya kuvuga gake mwe musubire wana. Mwebwe abari inyuma muhani nera hagati yabo. Nta byoreza dushaka mutuzana hano. Uwa mbere nazo. Mwaramutse. Papuro byo kwirembo biri. Ntabyo mfite. Fane imbere. Simo nabwango muzana ibyo zebundi. Wa kabiri. Witwa nde? Ane kazi. Mu rugo ni ha? Kagarama. Hano ko ndi kubonamo na Maria. Ana Maria. Ibyo mwita ni ibiki? Ufite ibipapuro byawe byo mu wa gatatu, certificate. Oya. Waje gukora iki? Fane. Muvande tangawize yanjye yakoze. Yesuwe. Karakarishi. Undi? Jacques. Ivete. Wagerageje ariko uzongere. Vanessa.
dore ko ruza ruseta ibirenge n'ibinota bibi kerere ni isoni ni ukwiga bishinyika nta kindi bishoboye Munezero ibisigaye mu bitange ntamo muceceke mwumve neza uno sinshaka abanesha umutwe ndashaka gukora akazi kanjye neza ugera hano uzi ikikuzanye ibipapuro byawe byuzuye kandi biri ku murongo abantu bakuvuga gake mwe musubira iwanyu mwebwe abari inyuma muhani nera hagati yanyu nta byorezo dushaka ko mutuzanira hano uwa mbere naze mwaramutse ibipapuro byo ku irembo biri ntabyo mfite fana imbere si umuntu wavuga ngo muzane ibyo zerundi uwa kabiri witwa nde ane kazi mu rugo ni ha mukagarama hano ko ndi kubonamo na Mariya Ana Mariya ibyo mwita ni ibiki ufite ibipapuro byawe byo mu wa gatatu certificate oya waje gukora iki muvande tangawizi yanjye yakoze ese we karakarishye undi nizeye ko mwese mwageze kuko attendance uyu munsi iratugaruka gukora isomo ryanjye nta bintu byinshi twagiye Brenda urahari ishimwe ndangwa zero mu gihe utaraza James Fiona nibwo ukinjira muri systeme rwose winjiye nkura nta manota nago zero arahari se okay cara aho ngaho rebesha umutwaye muri ako kuma kandi ntuwuhengeke zamura gato okay bava mu nzira banza usinya genda undi abantu muri kwegera hano muzamura udupfukamunwa nta kabutindi nshaka mwebwe mukiri aho ngaho nabohereje niboyi murakora iki hangaha witwa ngo sirashaje Yesu naza twarabe yisigeza harindimuka aha ndumiwe wino hano nzanira birote yo muri Gardienne abakamashaka kureba ngo ntayo ufite ku myaka yawe ni gute udashobora kwibikira birote yo muri Gardienne ubuse kubasha kubika ibiryo mu nda ukaba utabasha kubika birote Jesus Lord, I thank you for today. I thank you for everything I have. Oh God. She no like it, got on naughty, but she go chop if you give her cucumber. God, I'm so sorry. As I was saying, thank you for the life you gave me. Thank you for everything and all. Mana mbabara nukuri noneho ntago ndongera. Believe it or not, have sex with someone who's not your husband or wife, you leave a part of yourself in. I don't wanna know, and I don't give a damn. I don't give a damn. I don't. If you know to speak in English, come on. Amaji, don't know to speak in English. Rwanda Mani, you try. Pifra, you try, my friend. You try to speak in English. Papa Changwe, nothing. Sky 2, nothing. So I. Amuburaka Nigasani. Guturuka mu majyepfo turacyakora. Iyo ni beat nziza. Nepwa record studio Aizopura. Ayivugeze mu kangahe? Mu wa gatatu. Kabiri guteranya kabiri ni kangahe? Ntabyo nibuka. Ayibana kunagira urwenya. Suzuma ko gisuzuma. Ni gatanu. What did you just say? Ni gatanu. Yego nyine. Ko atari byo ra. Urambura nese niwo byita. Hey. Hey, are you still coming to the meeting? You're kind of late. Where are you? Umva ndaje ndi kuri moto. Ntago uri kubyumva se.
ndaje buretse ahubwo have batayiba. Okay, see you soon. 1 hour later. Hey, you know, you're like an hour late. I need to get going. Are you even coming? Ase ntabwo uri kunda nahageze were ibumoso bwawe. What? Aha zamureba manuka ahubwo manika akaboko mureba. Ase ngo ntabwo nzemera ndi kukubwira hindukira urebe wambaye n'ingofero y'umweru ikimenyimenyi se ntabwo uri kubibona ahubwo hagarara tuzi. Bite byanyu Diane socha mushinjanje hano ntago nigisha inda nta soni ngo mukandira bw'amajipo mujye kubwambara mu kabari no bambara uko bishakiye hano ni ishuri ari se nawe nzagaruka hano nsagufite izo nzazishinze nk'iz'abarozi uzambona genda ufunge rwaruge nta muntu winjira nyuma yanjye twagarukiye wowe ushize. Byose masaha yageze mugiye kwiga iki? Mwe mu cyongereza n'inshuti yanjye ndamuhamagara mubwiye ko amasaha y'indi buyakoresha genda usibire ikibaho. Bite byanyu buri muntu wese nahaye invitation yo kuza kwiga hano yarayibonye wowe w'amafilme warayibonye? I saw the invite to your party. Genda ntabwo waje muri party waje muri class urumva nimba uje mu birori katusubira iwanyu kara gakobwa k'ubutambaro bubi kuki katambara agapfukamunwa tubwire impamvu zo kutambara agapfukamunwa aho nasomye muri Ezekiel 24 sanga Uwiteka aravuze ngo ntitugapfuka umunwa niyo twakurwaho ibyo twakundaga. Discipline gusa nso cyangwa ishuri ryanjye hano ntago nigisha abajeyi abandi tugiye kwivuga uravuga izina ryawe n'icyatumye uvaho wigaga ndahera kuri ara musoro uri inyuma tubwire ngo bitazi kwigisha icyambere icyo kigo nicyo nabangijeho sha kitigisha mfira nkuriya buri ibyo bajijwe n'ibyo usubije ubwo se ushaka kuvuga ko ikigo cyanjye nacyo kitazi kwigisha. Muchecho tubwire witwa nde? Witwa Chechenia. Mama Loda. Come here. Mama come here. Mama Dani wagaruka turugokingi. Muchecho uzashobora kwiga ko kushaje. Aha. Uriya mukobwa w'inyuma nawe natwibwe ndabona ari macuwa mukuntu. Uriya w'imisatsi. Umugabo ugiye gushaka umuntu atazashobora gukunda biri milele. Bitari irari kuko irari no gukunda biratandukanye. Umva madam iri ni ishuri ntago ari tuzubake ayo masomo yawe yashire shangazi mwese mujye mwigisha. Garuka twari naka gakobwa gaseka ubusa. Uriya muhungu uri inyuma se wivugisha utuntu dukeya ari kuvuga ibiki. Wino dusangize natwe. She tells him, ooh love, no one's ever gonna hurt. Nko nabibabwiye rero ishuri ryanjye ni sawa dufite n'abarimu b'inzobere. Teacher mechanician, please come and introduction yourself. Teacher please, wear your mask, we don't want trouble here. Sha. Mwakinnye n'umuriro kuzuba twike. Allo? Mama Teta. Sanzo warambwira gukuri. Yandayira hari koko. Ubu rero gitumye nguhamagara. Ma nimero za wa muganga. Ma nimero zura muganga. Shaka nkorera umuti. Shaka nkora parufe nzizi y'umunuko w'amafi n'amabyi. Uwo ngo nshaka uha abantu. Nshaka kubateza aho bajya hose. Si ibyo gusa. Kanza ahubwo. Mwamutse. Bafashe iki? Ninje kwivuza. N'ubwa mbere uhurira. Yego n'ubwa mbere. Koresha ubuhe bwishingizi? MMI. Vuga neza. 40-35-44-45-0. Amazina? Kayumba. Ibyo gusa tanamutera. Ko warize? Yego. Wagarukiye mu kangahe? Ntabwo uzi gusoma.
ibintu nabwiye ntibabivuze minerva z'ababyeyi muzimara mujya kwishyushya intebe zo ku ishuri gusa uribuze iki ngiye kureba umusitashiste w'amenyo kurikirana n'uriya mukobwa uje gukuramo inda arabanzirizwa n'uri uje kwisiramuza sawa murakoze riroba eroba mina nzambe nzambe abatela kayango ijambo ryavuzwe n'Imana Imana iraririnda yakano kitoyembera nzambe cyo kwisaye haleluya ndavuga inkoni niwe muretse mvuga inkoni ndavuga inkoni inkoni irindi jambo Imana yavuze ku muntu mureke mvuga inkoni ndavuga inkoni Imana izanirindisha ijambo ndavuga inkoni inkoni irindi jambo Imana yavuze iyo ngiyo mureke mvuga inkoni Jacques Yvette wagerageje ariko uzongere Vanessa kodaro ko ruza ruseta ibirenge n'ibinota bibi Kerere Aniso n'ukwirwa bishinyika nta kindi bishoboye Munezero ibisigaye mu bitange ntamwe Mwaramutse neza. Mwaramutse? Ikaze ku murongo mutene murimo muravuganira Iradukunda Clarisse. Nande? Iradukunda Clarisse akaba ari umukozi wa MTN service na Nyarutarama uguhamagaye turimo turavugana nande. Muri MTN baba bafite nimero z'umuntu, baba bafite n'amazina mukabyanditseho. Birebe muri system urabibona amazina yanjye. Ariko tuguhamagaye ugomba kwibwira natwe tuba tukwibwiye. Reba muri systeme zawe ureba amazina. Ntabwo tuba tuguhamagaye tuyobewe izina ryawe none urambaza iki amazina y'ikigo ufite ntuza ufite systeme urabaza iki amazina. Konti yanyu turayagaritse ndumva. Hagarika komba uragarika wowe ufite urawe mabyayaso. Muzatugana kuri center tubafashe wangegera uzadusanga kuri center tubafashe. Isambo go Clarisse mabyayanyu. Bite byanyu chef nangire ibi bitabo abanyeshuri batanu igitabo kimwe murabizi kugica nta birote nta n'icya leta nakubundi byose gacyaje kwaga kigaruke hano nta solo urasohoka ko wiboneye hano ni mu kabari nagarukiye ntago mwumvishe ibyo nigishije ibyo ntabwo bindeba undi ngemba nkeneye kubahereza 10% y'ibyo mukwiye gukora ibindi biza nyuma iyi si primaire ngo umuntu arabahereza utuntu twose iyi ngiyi muragenda mukabikora research niyo mpamvu bashyiraho library babashyireho ibiki byose mufite lab byo ntabwo bindeba murabizi yuko iyo ukwezi kurangiye umufuka wanjye konti irabyimba byo rero simbizi twagiye murefugwe page yanyu Ndumva nta bintu byinshi bifite byo kubabwira mu mva imbere bite byanyu nizeye ko mwese mwazanye ababyeyi banyu kuko utazanye umubyeyi we nta birota ari bucyure arataha uko yaje twihuse kansome batanu ba mbere abandi turahurira mu ishuri Mugisha Pasi Ineza wewe wagerageje mu bakobwa bose abandi bose bari inyuma nk'inka Igabe maze gutanga bangahe 4 undi ni James abandi mutoni sekundeba gutyo waruzi yuko waje no muri veni ba mbere mama wari niwe mubyeyi w'uyu mwana nese ubu warabyaye koko cyangwa waherekeje abagiye kubyara ahubwo uyu nta mwana umurimo basona yageze ku muryango ngo ajye kurya bona byibushye gutyo n'ikijyambere yewe wasa n'igise kiwe cyarakuraje amajoro urindiriye uyu nguyu yewe niwe waherekeje ishuri abandi muze tujye gufata amanota mu ishuri munkurikire byo kubabwira mu mva imbere
ntabwo bararyama mu cyumba. Mira kutoatanga banengure byeruti yenangire kyaruti ngekinyage tuma. Child, Apostle, we hear of this. Jesus is Lord. Ayele o ibosi o. Ayedori kodo kuye ni mo. Oh my God. Oh no. Nzagukubita, nzakunyuka, nzaguhondagura ku buryo umunsi uzaba uri mu isanduka uzagira utya ukajya we wubura amaso ugira ngo ndacyari hafi yawe. Kandi reka nkubwire, nturebe ukuntu ubu unyurira nkakwihorera ngendimbate, ubwo ugira ngo ni imbaraga undusha. Do urabona iri kono, uraribona nk'urwigirije. Umva, nzakunyuka umunsi umwe ugire ngo nishyira hamwe. Reka nkubwire Ndimba, nagira ngo nkumenyeshe ko nta magi mpetse, urumva neza? Uzanyuka se jya Ndimba igwegwe, yandi cyamba se wakata kwebone. Ariko uzi ko agira ngo ni amazuru n'umusozi. Jealousy, I don't care. Envy, oh, I don't care. Entori komwepo, I don't. Mutonde umurongo aho ngaho mungabanye urusaku mbafasha. Umunsi ndafasha abantu bafite ibibazo, kubarura, gusoresha n'ubutaka. Nimba uzi ko ibibazo bye bitarimo aho, ubwo si umunsi wawe. Bari abagore b'urusaku b'impinja, mujye muri sani wo ndababarurira. Abantu bose bafite ibibazo by'amarangamuntu, mujye ku kagari uyu munsi si wo mbikorera. Wa mbere nazi. Bari mbere binambya nta kipapuro bitari muri file. Ako ndiye na ibibazo byawe ntabwo bindya nimba butagiye kuri afishe gusome ikibazo cyawe gikemurirwa n'umunsi wawe. Mumbabarire. Wa mugore w'icyayi, umunsi umwe amata menshi, isukari nkeya, nta birwara by'abakire nkeneye. Bite byanyu, chef Gionzanire ngo sibikibaho. Mutoni na Divine muza hano imbere. Mwamujujura ibiki? Nimba bumva ko ibintu muri kuvuga biri ngombwa nimuze mu bibwira ishuri byose. Nta soni. Mwatesheje abantu umutwe. Ibyo ni bicyo bawisize ku maso. Wajya amakaramu nawe yashiriye wirirwa mwishushanya. Mu minwe itukura wajya mwari y'amaraso. Mwaburaye hariye cyangwa mwabwiriwe. Umva nkubwire. Mugaho kwiga nimba bananiye muzashoke mujye mu bura tubimenye. Kuko nibo bikora nk'ibyo byose. Twagarukiyeyo gushize. Ninde ufite telefone? Muhaguruke. Haragira ureba inyuma ndamwica. Teacher Aro, ndi mu ishuri. Biteze? Kwabuze nta mahorora. Wabonye akazi? Uzabaye seriye wakinuwe. Mwana nuko uzashaka umwanya tugasangira akantu mana. Kabisa. Iki gikobwa se ngo ni keza kirashaka iki? Alo? Ninde? Keza baby, ni wowe? Wow, sha warabuze. Wafunguye shop mu mujyi? Amakanzu. Umva nzazana n'abashuti banjye bose tukugurire sheri. Umva. Yes we, umva ariko turanaburanye. Umva tuzaza tukugure ibintu byose. Sha sawa bye. Gicoco gusa kinuka mu kanwa kirwaye igikara gikunda abahungu wasana nabo bakigura ibingi ko cyari kirara. Allah. Alo muvande biteze. Sha nagize akabazo gakomeye sha wangurisha se amafaranga. Umva habe natanu ufite habe n'ijana ryo kwimyiza. Suwe kai wanjye no kongorera
ariko dore waranze umva mfite ubukene ushatse waba makeya ni ukuri kw'Imana ko twese turakenerana wanze kunguriza sawa bite byanyu nizeye ko mwese mwazanye ababyeyi bane kuko utazanye umubyeyi we nta birota ari bucyure arataha uko yaje twihuse kansome batanu ba mbere abandi turahurira mu ishuri Mugisha Pasi Ineza wewe wagerageje mu bakobwa bose abandi bose bari inyuma nk'inka Igabe maze gutanga bangahe 4 undi ni James abandi Mutoni se kundeba gutyo waruzi yuko waje no muri veni ba mbere mama wari wazanye nande niwe mubyeyi w'uyu mwana nese ubu warabyaye koko cyangwa waherekeje abagiye kubyara ahubwo uyu nta mwana umurimo basona yageze ku muryango ngo ajye kurya bona byibushye gutyo n'ikijyambere yewe wasa n'igise kiwe cyarakuraje amajoro urindiriye uyu nguyu yewe niwe waherekeje ishuri abandi muze tujye gufata amanota mu ishuri munkurikire nana kara karirimbo kamaze iminsi kari kubikorera akazi kari yakaririmba ngo nagura kumva kahise ko numva ntakazira kari yaba mundi bararirimba ngo yo make a well yellow bus no load la iki kigoryi kiri kwigira ibiki ntabwo kase kasiya Allah online restaurant tubafasha gute Hello. I needed to order. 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 Yeah. Ordering iki? So I need to order fried fries and fried fries. Fried fries. Yeah. And bolognese. Bolognese. Spaghetti bolognese. Yeah. Okay. So, and some pizza. Hello. Yes. And some pizza. Okay, pizza. Yeah. Anything to drink? Drink. So even shake milk. Shake. Milkshake. Okay, shake milk. Nothing else to order. Nothing else to order. Ginger. Yeah. So it is ibihumbi 10 you can pay by motor to come. Okay. But oh my god, it's too much. No, not too much. It's too much. Okay, can I pay with my bank account? Yes, it's possible. Where is your location? Oh, Gazzetta. Temo Gaschata. Yeah, Gazzetta. Gaschata. Okay. Yes. Your delivery arrive in 30 minutes. Okay, thank you. Bite byanyu wakana baye mwarayirangije bwa cya gihungu cyambaye ko kishakiye kizamuka kinzana agatabo ka discipline hano ntago imyambarire nk'iyo ngiyo ntago hano yemewe urambara hano wowe ibi ni ibiki muramase nigendere ibi ni ibiki wanditse mu mukobwa abandi ubwo ndagiye nimba mwanzi Cica ndasoje ariko njyewe Yesu we abanyamagambo baravunika birenze umurimo wabo ntabwo ugomba uburambe kandi
ikibabaje nuko bajya gusebya abantu bavuye no gusenga imana isaba muganga ngo abatere urushinge rugabanya amagambo kandi yabajije abantu bazagerekana ngo basabwa mu murongo ubu ngubu indwara yabo yahindutse amagambo ariko bw'imana ninde watuza guhimbaza Imana ninde watuza haleluya ndashimira Imana kubw'ibitangazo byose yankoreye ndashimira ko ikomeje kundindira mu masomo yanjye haleluya haleluya ndashimira Imana kubw'abashuti banjye bari hariya bahaguruka bakabaha Imana icyubahiro ndashimira Imana ko ikomeje kundindira mu masomo yanjye hari umuhigo nari narahaye Imana ngo niwunsohoreza hari ibintu nari narabwiye Imana ngo nibinkorera nzayishimira ibintu nayibwiye Mana ushimwe kuba warabikoze saba abashuti banjye baze turirimbana aka karirimbo ko twateganyije kuzaririmba gusa mbere y'ibyo ndagira mu banze mu mera Imana amashyi ya special ndabara 1 2 3 baraza gushyiraho inzira ngareba kuraho ntabasha kurora nzahora mwiringira amena amena haleluya ndashimana Imana ikomeye ndashimana ko yandinze ejo bundi nari ndwaye meze nabi cyane ba Diane barabiza amajoro twaraye mu bitaro nta muntu umwe yageze usinza ariko ndashimira Imana uri Imana ikindi kirashimira Imana ndashimira Imana yuko yambaye hafi hari imihigo nayo narahize myinshi ariko Imana yarayinsohoreje ikindi shimira Imana kubw'abashuti banjye ndagira ngo mbasabe baze hano turirimbane gusa ndagira mbanze nsabe groupe utunyoni twa Yesu bigira imbere aba bantu mubona gutya twarasenganye barabizi cyane kundusha uko inyuma y'ishuri inyuma y'igiti amajoro twaraye bose barabizi ndagira mu banze mu mera Imana icyubahiro bityo rero ndasaba abantu bo bashinzwe imiziki banze badushyiremo igisirimba tubanze tubyine naravuze ati Mana nunkorera ibi bintu byose nagusabye nzaryama hasi bampera Imana icyubahiro ngiye kubaraga 1 2 3 imundi ndyame hasi mu mera Imana icyubahiro 1 2 3 Hello. Hello, oh, is the CEO here? No. But I need to talk to him. Vacation 2 weeks. But how? I need to talk to him. You call Mama Gare, then come. Yes. Oh, so could you just give me the keys of his office? No, it's not possible. You can't. How come? Mom, please. Excuse me, please. I'm not your mom. I'm just crying. Undi biraya nkibi boss abikura. So amenye ko umugabo wasigaye afite indaya hanora. To 2 p.m. Jean-Marie ndagukunda cyane niyo ibihe byaba bibi sineze kuguhemukira mu bibi no mu byiza nzakomeza ngukunde. I love you, I kundi you, I will never forget you, one love. Mwaramutse? Mwaramutse? Nanjye muri interview y'akazi mwari mwantumye. No wende? Berize. Nari kuranga.
wize kuri SM izina rya Yesu ako baby kuva kera ndwanya n'ubu urashaka kunyica akira genda bisikano bishyire kuri email yanjye nese ndabwirwa n'icyamazina genda baza kuri reception bose baranzi nitwa Nzatsi akira utajyana wanduzaga corona ngegera y'umukobwa ntizahirwe mu izina rya Yesu ushimwe mana warakoze ushimwe mana yo waduhaye umwana warakoze ushimwe haleluya haleluya ndashima Imana ko yaduhaye umwana nukuri byaye bikomeye ntago ngiye narinzi yuko nzagira nkabyara amahoro ndashima Imana ko naruhutse byari bikomeye naraye amajoro 5 yose nta gisengero umuganga aravuga ati igendere wowe nta kintu twabikoraho byarangiye gusa Imana n'umugabo w'umuhanga yarabikoze umwana mwiza w'umuhungu w'igisore kame n'umutware wanjye agira ikintu avuga kuri amena nk'uko umufasha wanjye yabivuze ntabwo byari byoroshye koko byari urugendo rukomeye ariko Uwiteka yaradushoboje twibaruka amahoro twaravuze ati rero nibishoboka ko tubyara amahoro tuzaha Imana ituro ry'ishimwe najya nsaba abantu b'inyuma bazane agafuka ka sima kazafasha inzu y'Imana kubaka no gushyira itafari ku nzu y'Imana turabashimira cyane ko namwe mwadusengeye tukabasha gushobozwa amahoro Uwiteka abane natwe umugisha murakoze bityo rero mwana twaramwise ndaruhutse Imana iriho Bogard de Jesus ndajyanga abagabo mu mpera Imana make n'abagore impundu Hey guys, uyu munsi ngiye kubaha tutorial y'ukuntu wakambara drag. Yes. Ugafata gutya. Yego. Ukagira utya. Ntabwo ndakwambara izi style ariko ubundi iyi ni type ya mbere nuko nguko wakambara. Type ya kabiri tukambara nk'abadeperi ushaka kubura umwadeperi ariko udakunda ibintu bya stress ubona ko bise biva nako mubeza ga posting kanarambara ntaruga ngiyarenze Daniel Zandinda iyo ni iya kabiri iya gatatu rero kugira ngo werekane yuko nyine bimeze neza tugwa amatase ushaka byeri muzana urwo runini tumuze bangabo nta soni urumva ukuntu mwateruye ishuri ibintu byose mwabigize brage mwirwa mushinyika nkake n'amazi soni yambabwira ko ibintu mwirirwa mwigira ntaho bizabageza mwe mwumva mu ministry utarize ariko mwe nukurirwa mwicaye mushinyika nta kindi nta nubwo wafata ngo umuntu wa mbere wagize amanota menshi yagize amanota 5 ubuze 5 yakugeza imyaka yose nigishije n'ubwa mbere mbonye abana bameze nk'amwe muri indiscipline nuko munsanze ndi kwihuta ubu ngiye muri staff meeting ndagira ngo mu minota 30 nsange mwanyandikiye esi y'amagambo 10,000 mumbwira ibyiza by'u Rwanda mubishishikariza n'umuntu waza mu Rwanda aje kudusura Share ndumva nkumbuye gusohoka ku Gisenyi fifirte ndumva nkumbuye amazi oderi yose tuzasohoka ryari sashu ariko madame ubu ubona n'ukuntu rwose tuwasiba yifasha ejo bundi rohereje abana ku ishuri facture banza rero zose ndazishyura musaza wageze gutya abararongoye ubu se nakora amafaranga y'akakanga gusohoka ubwo ufite we yashyira akanicurangire
I have to cook dinner real quick, so if you could keep an eye on Gabs. She spilled water all over herself a little bit, but it'll dry. It's all good. Thank you so much. I'm gonna go cook now. Baby. Mwah. Njewe. Baby. Which is? Ama? Wicara neza nta soni ngo wicara gutyo uri umwana uzakura wicara ute wegeke yagukoye cyane nabibonye ewe Wino hano icara warebye amakuru polisi y'u Rwanda yafashe insore n'inkumi 17 10 n'izo mu Kagarama zafashe urugo rw'abandi rugahindura akabari zasinze zaborewe niko ibyo ntacyo bikwigisha Ramse ariko sije babwe gukora nirica n'amasazi mwe mwavuniye ibiti mu matwi gira inyuma y'inkora kuri kontwara Wifuza iki nenda gusura umurwayi arwaye muri maternity byo ni ibicyo ufite ni ibiryo nari muzaniye zana turebe ndabaza amashyari y'iki gihe wabona wanamupangiye akantu karimo inyama nakakanga nazirimo isombe nazi ndegetse twashyira umurwayi wawe rese kubimaze mbimara iki n'ubundi by'abarwayi biribwa n'abarwaza hari uko mba nta moto unetseho rese basarwariye he urarira iki se caho muri kabiri ni hari uvandi nyina ya ndirimbo yarakidubi uzi ya trip akira naka Hey, attention. Sheri. Uvuze kurarya ruko ndangije. Sheri. Mva, ntabwo nkiri umwana mbabarira. Biriya bintu by'abana mbabarira. He. Takira. Ni rwose ndishaje iyo mikino y'abana sinyikishoboreye. Kanigire no kwiryamira. Oh my god, are you the Tito on TikTok? What? Are you the Tito on TikTok? Yes. Man, cyakoze wakintu you make our day, bro. Keep it up kabisa. Thank you, Sha. Wakintu uradusetsa. Some prayers, nothing Jesus cannot do. Jesus answers prayers, nothing Jesus can. Hoya sina kubeshya ngo ni Imana yakunyeretse
ndetse sinakubeshya oya sinakubeshya ngo n'Imana yakunyeretse ndetse na n'umuhanuzi. Najya mumenyeshe ko tutagikomezanyije muri urugendo rwo kuzabana iteka. Oya ntagore wankora ibi bintu ntago nashobora kubaho nagufite. Mbabarira basimbwira ikintu nakoze cyatuma dutandukana. Mbabarira ntago ikosa nakoze iki se basi? Nakoze ufite gusa nuko nagishoboye kugukunda kandi nzaguhoza ku mutima nk'umwari nakunze by'ukuri. Gusa nubwo ugiye nzahora ngukunda mu mutima wanjye, nta wundi muhungu nziha. Baby ndajya mubwire yuko ibyanjye nawe Yohana birarangiye. Nawe urwumye ndi kubwira se umubano wari uri hagati yanjye nawe guhera no munsi urarangiye. Umva ntiwangaburiraga ntiwanyambikaga ibyo se z'abandi bazabifata urumva ziranda ugiye kwiruka amaso yazindushe kireba ariko package anisana muri izo ndaya ubwo nawe urimo kuko nawe twakundanaga gusa nyine ngewe icyo nakubwira ko wacyumvishe kandi izo package uri kuzumbwira n'abandi barazifite so wenyine uyifite kuri ino si urabyumva neza. Mva nkubwire rero n'ubundi ujya kuza sinagwamagaye warizanye urumva rero inzira yakuzanye do ngiriya inzira n'umuhanda ifishi n'icyo utayobewe urumva anesa. Father, in the mighty name of Jesus, I come before you, Almighty God. I forgive you, Lord. Abanyarwanda nimwe baragapfukamunwa nese uri kubivuga utakambaye nuko nta mikoro. Namse ariko sije babwe gukora nirica n'amasazi mwe mwavuniye ibiti mu matwi igira inyuma y'inkora kuri kontwari. Urifuza iki? nenda gusura umurwayi arwariye muri maternity. Bya ni ibiki ufite? Ni ibiryo nari muzaniye. Zana turebe. Ndabaza amashyari y'iki gihe wabona wanamupangiye akantu. Karimo inyama nakakanga nazirimo isombe nazi. ndegetse twashyira umurwayi wawe. Ese kubimaze iki mbimara iki ubundi by'abarwayi biribwa n'abarwaza hari uko mba namutunetseho. ese basarwariye he? Urarira iki se caho muri kabiri ni hari uvandi nyina yandirimbo yarakidubi. Jacques Ivete wagerageje ariko uzongere. Vanessa kodaro ko roza ruseta ibirenge n'ibinota bibi. Kerere anisoni n'ukwirwa bishinyika nta kindi bishoboye. Munezero ibisigaye mu bitange ntamwe. Bite byanyu Diane socha mushiryanjye hano nago nigisha inda nta soni ngo bukandira bw'amajipo mujye kubwambara mu kabari no bambara uko bishakiye hano ni ishuri. Arise nawe nzagaruka hano nsagufite izo nzazi zishinze nk'iz'abarozi uzambona genda ufunge rwaruge nta muntu winjira nyuma yanjye. Twagarukiyeho bushize. byose
amasaha yageze mugiye kwiga iki mwe mu cyongereza n'inshuti yanjye ndamuhamagara mubwiye ko amasaha y'indi buyakoresha genda usibire ikibaho